Janagira, Nishuti Nise, Rumungelu Janagira, Rumungelu Janagira, Nishuti Nise, Nihoe Budi Bokande, Kani Kuri Owe, Nihonsi Ganiwa, Nihonsi Ganiwa, Yesu, Kanuri Nise, Nihonsi Ganiwa, Yesu, Kanuri Nise, Mukonda Saba, Mukonda Saba, Wende. Ishime ushima, nubona washa kuvuga ibigukwiriye. Mwami Mana yacu yo mu ijuru yadukoreye, Imana yuzuye ubuntu ikaba n'udukiza, tugejeje umubiri wa nyakubyara aho wagenewe, izina ryawe nirihimbazwe. Aha niho aje kugutegereza, Mwami wacu Kristo aje gutegereza umuzuko. Ndagira ngo usabire umugisha abashumba bo mu itorero umusozi w'ibyiringiro babanye natwe guhera mu gitondo kugeza aya magingo. Imana ibahe umugisha kandi turabona tudashidikanya ko bagize umugisha wo kuza guherekeza nyakubyara Chantal bungukiye byinshi mu itorero ryawe, yaba ari ubutumwa baduhaye nk'impamba, ndetse yewe abenshi twifuza kuzagaruka. Mwakoze, Imana ibahe umugisha. Nk'uko rero aho tuba cyangwa se imibiri yacu twifuza kuyirimbisha, naho umuvandimwe wacu nyakubyara Chantal aruhukiye, ni byiza ko tuharimbisha. Amen. Ndagira ngo rero abantu bafite ururabo abana baza gushyira ku mva ya mama wabo barubashyikirize abana batambuke. Na mama we umubyeyi umubyara abe yiteguye. Abavandimwe be nabo bitegura. Rw'abavandimwe ntikigize yino narwo abo mu muryango wo kwa papa we abo bitegure n'ururabo. Uko twakomeje kubikurikira mu buhamya bwatambutse, Chantal yari afite inyinshi
hari abantu babanaga mu gitega nabo bafite ururabo bifuza gukoresha mu muhango wo kurimbisha imva ya Chantal. Inshuti ye Michu abe yitegura Michu nawari hafi niba ataraza yabonetse Mama Prince nawe atambuke ari nkuko twabikurikiye yari inshuti magara ya nyakubyara Chantal uko yabitubwiye kumubura ni nkaho yongeye kubura umuvandimwe bavukana hari urungano rwe bakinanye ikinamico nabo batambuka baza kwiyandikisha bari bavuze bati ni urungano rwo mu Gatsata ariko baza kumbwira bati hari abatahita bibonamo ariko urungano rwose bakinanye ikinamico bayobowe n'uyu muvandimwe nabo ni batambuka